nitwa Ishimwe Lori. Yego. Ndi umudamu yandi umukristo. Yego. Abantu ubakuzi kuki wenda kenshi kinatumye tuba turi kumwe muri aka kanya? Lori azwi nk'umugore utanga ubuhamya bwawe Yesu yamukuye. Yana banzi kubamya cyane. Mu minsi ishize wagarukaga wenda ku buhamya tutaza kugarukamo cyane, by'umwihariko cyane ko nabivugira ko uri Lori mushya ushaka gutandukana n'ibyahise. Twibutse gake uwo Lori yari ari we abantu bamuzimo cyane wenda no muri ubwo buhamya. Lori yari mvuge gute, yari umwana wabayeho arakura mu gukura kwe, mu mikurire ye akura afite imico igiye itandukanye, afite impano zitandukanye. Rero mu buhamya nzwimo cyane nuko nahoze ndirimba secular music cyangwa se indirimbo bakunda kwita ngo n'izisi, yandi n'umubyinnyi mu tubari babyita kumasora. Ibyo ubwo nibwo buhamya nzwimo cyane. Wakoraga akazi kawe ko kumasora gute muri ibyo bihe byashize? Kumasora kari akazi kamembaga cyane ko nyine kaba ari akazi no guhagarara imbere y'abantu. Ikimasora gikorwa muri boite, gikorwa mu tubari, kandi gikorwa nijoro. Ni uburyo rero umuntu ahagarara imbere y'abantu akabyina yambaye ubusa kugira ngo abashe gukurura abari kumureba cyangwa se kuba attracting. Impamvu tushaka kubigaruraho gake, dushaka kubikomozaho, ni uko tugira ngo abantu bibuke Lori wo hambere kugira ngo tuze kubasha kumva Lori w'uyu munsi uwo ari we. Niba koko abo bantu babiri batandukanye, umasura icyo gihe wari ufite izihe ntego mu tubari? Nari mfite intego yo kubona amafaranga, icyo ni icya mbere. Nari mfite intego yo kubona amafaranga nkabaho neza, twabyitaga ko ari kubaho neza, habaho mu buzima bunryoheye, mu buzima bunshimishije. Ikindi nari mfite intego yo kwagura impano yari iri muri njye yo kubyina, cyangwa se yo kwamamaza iyi mpano ndimo yo kubyina. Niyo ntego nari mfite, ariko nari ndi gufokasinga ku mafaranga no ku mwana w'umukirekazi. Nifuzaga gukira cyane. Kuki wahisemo kuzaba umustari uciye mu kabari? Nuko mvuge gute, ni impano zari zindimo zari nyinshi. Noneho nkareba ifite amafaranga kurenza izindi, kuko nararirimbaga nkabona amafaranga ariko make. Rero mpitamo kuvuga ngo reka njye mu kubyina, noneho nibwo nzabasha kubona amafaranga menshi. Muri rusange nashakaga gukira nkiri umwana. Icyo gihe wahembwaga n'amafaranga angana iki? Byaterwaga n'akabari twamasuriyemo. Hari utubari bita ngo ni VIP, hakaba n'utubari nyine turi aho ngaho batwita uruzina bitari ngombwa ko umuntu aruvuga. Hanyuma rero byaterwaga n'aho twabyiniye, byaterwaga na boite twabyiniyemo, ariko boite iri VIP twaheraga kuri 80 kuzamura. Birumvikana yuko wenda kuba warabyinnye mu kabari ukiri mutoya, nkurikije wenda imyaka wenda n'ubu abakubona barabona wenda uburyo ungana, ntabwo uri mukuru cyane. Sinzi niba kuvuga imyaka byemewe cyangwa se ubyemera. Ndabyemera. Navutse muri 1994, umwaka 1994, imyaka 25 hafi aho. 25. Wenda reka duhere ku bijyanye n'aho uvuka. Buri wese ashobora guhita yibaza niba wenda aho wavukaga hari inkumi zari zihari, cyangwa se abari mu rungano rwawe batumye ubasha ukunda kubyina kurushaho. Muri rusange ntabwo nirefeye kuba ku rungano rwanjye, ntabwo nirefeye cyangwa se ntabwo narebeye ku rungano rwanjye, kuba twakoranye, cyane ko abana twakoranye abenshi bakundaga gukina imipira, bakunda kubyina amatraditionnel, bakunda gukina amakinamico bitandukanye. Rero njyewe impamvu ninjiye mu kubyina ni uko nari natangiye mu kuririmba ubundi. Nari natangiye kuririmba, hajya mpimba indirimbo ku ishuri z'amaseremoni atandukanye. Hanyuma rero no mu gukura kwanjye nkurira mu kuririmba, ariko mbona ntabwo bivamo, mbona ntabwo ndi kubona
inyungu nari ngamije kuko numvaga nzaba umukire ariko bishingiye mu kuririmba kwanjye rero mbona nisangamo no kubyina kuko nabyinaga akavuga turi byina neza tukajya mu club yo kubyina niki rero mbona kubivamo none umbikora ikinyamwuga yego mbere yuko nzakuba kubangaruka ku nyungu wakuye mu kubyina reka ngaruka ahubwo ku gihombo nibihe bihombo wavanye mu kubyina ibihombo navanye mu kubyina ni background itari nziza kuko iyo uri mu maso zimutubari imyambarire yawe uko ubusa uko ugomba guhagarara kuri stage umeze ni ibintu byatumaga ntagirwa icyizere muri societe natambuka ati dore wa maso dore donc nta nubwo bumvaga ko ari ku maso gusa rero ingaruka nakuyemo no kwica ubuhamya bwanjye bwarangiritse natambuka ati da navuga ati yaravuze mbega nyine ntihabe hari icyizere nagirwa haba ku ishuri niga haba muri quartier ya izo nizo ngaruka za mbere nakuyemo neze nyungu akuye muretse amafaranga na nyungu cyane kuko iyo nza gukuramo inyungu nari kuba nyibirimo hanyuma reka wenda ngaruke ku bijyanye n'impamvu sinzi niba wayikomojeho yatumye winjira muri ibyo bijyanye no kubyina ariko bisanisha n'ubundi n'ubuzima wabayemo nyuma yo kubyina ese byarangiraga ugataha ukajya mu rugo cyangwa hari ibindi byakurikiraga ntabwo byarangiraga kubera ko nyine abantu benshi babaga bamfitiye amatsiko riya mukobwa abyinnye kuriya abenshi rero babaga ari igitsina gabo ubwo uri kumva bikaba ngombwa ko bifuza gukora kuri uwo mukobwa bifuza gusohokana nawe bifuza kuryamana nawe rero ntabwo nahitaga ntaha habaga hari rendezvous mfite ya twabitaga ba nyine y'abatipe twabaga dufitanye gahunda uwo mugoroba ariko uri kumva narirondaga cyane ko nari umustari mu kubyina kugira ngo uze byagusabaga kuba usobanutse niko twabyita ndagira ngo umpe imibare wenda nubwo utaba uyibuka neza ariko uze kugenekereza turebe ko wenda hari aho twaza guhurira y'abagabo mushobora kuba mwararyamanye ntabwo nayimenya uragenekereza turebe aho dushobora ntabwo nayimenya ntabwo nayimenya pe ni ukubera icyo wumva utayimenya ni ukubera ko buri munsi donc nibwo bwari ubuzima reka tubishyire mu mibare yoroshye ku munsi waryamaganaga n'abagabo bangana byaterwaga kubera ko nari nihagazeho kamvuge gutyo rero ntabwo napfaga kwinjirirwa n'ubonetse wese dushyize muri mu ANS bagiraga nko muri babiri hanyuma ako kazi ushobora kuba waragakoze mu gihe kingana gute natangiye ku masora ku myaka 14 nsoreza ku myaka 18 ubwo wabikoze ku masora imyaka 4 muri rusange kuvuga ku masora hari akandi wakoze nyuma yo ku masora ntako kuko niko kari akazi narabikoraga ariko ndi n'umunyeshuri ari nako wenda ku kazi katumaga wenda icyo nakwita uburaya reka no kukigarukaho cyane ariko nyine kikorerwa muri ako kazi birumvikana hanyuma reka tugere noneho ku bijyanye n'umuziki wawe icyo gihe waririmbaga gute se hip hop kandi uri no mu kazi n'ubundi ko ku maso wabifatanyaga gute nashakiraga amafaranga ahantu hose kubera ko ku masora ni ibintu byabaga bigoranye muri icyo gihe byagusabaga ngo uko wagaragaye kuri stage kuwa gatanu ntabwo ari kugaragara kuwa gatandatu rero umushahara baduhaye ntube wavamo ibyo byose bikenewe kugira ngo uhagarare imbere y'abakunzi bawe cyangwa se imbere y'abafana bawe rero byasabaga kuba noneho najya no mu bagabo mu buraya kugira ngo noneho ubwo buraya buze bwunganira kwa kubyina noneho mbashe kubona amafaranga ndi bukoreshe tena mu kubyina hanyuma rero hip hop yo nayitangiye ku myaka 12 ku myaka 12 nyibamo ariko nkabona ni ibintu bidafite aho biri kujya wahunaga nyine ari ibintu bitari kwinjiza
cyane ko hip hop nta ntabwo yari kunzwe muri icyo gihe rero muri rusange na nireferaga cyane mu kumasora no mu kuririmba igisope ya nakoraga ni igisope mutware hari nko turirimba twa hip hop ubuyuka zanje se yego do ya ho imirongo na nkibiri niba ibaze nose ndacyabyibuka ariko yitwa idoyu iri kuri YouTube ya hacho duha kapera kuzo cyane semvuge gutera You bring me up when I'm free down. You tap deep, you tap me right. You do the things I never done. You make a, you make a right. Yeah. No, I'm going to be doing it. I'm going to be doing it. Ego. Okay. Hanyuma se hip hop kuba uri umukobwa icyo gitari nazwi idakunzwe uri umukobwa yiririmba. Byo ntangaruka byakugezeho. Byangize ingaruka cyane ko nono hip hop mu bakobwa. Kwa rugamba rutoroshye bikagusaba gukundana na producer kugira ngo ayigukorere ubwiri kumva mu gukundana haravamo no kuba mwaryamana n'iki akazamo kwinjira mu igihe projet irangiye biraho ngombwa kwinjira ba radio presenters kugira ngo iyo ndirimbo ikinwe donc byari ibintu bitoroshye ya nago byabura ingaruka nago zabura bishatse no kuvuga ko nabo ba izo nzira zose wagiye uvuga naho hari igihe byashobokaga ko ushobora kuryamana 99 n'ibice 9 ku ijana iryo rimwe ryo 0 n'igice kimwe byo ni byahije 0 n'igice kimwe 0 n'igice kimwe nyine ni kwa kwikaruma uvuga ngo uyu munyamakuru atancisha mijisho uyu mu producer atancha amazi ya no kwihagarara n'ubundi bikarangira muryamanye kuko n'ubundi ryo 0 n'igice kimwe ntacyo byaba ari Okay hanyuma reka tugaruke noneho kubijyanye nibyo uherutse kuvuga twabonye ko wigeze umera umurizo ugira umurizo yawongera ndagira ngo none tugaruke kuri kwa nyako k'umurizo wavuze yuko ugira none navuze ko ngira navuze ko nawukize ya navuze ko nawukize yari indwara yaje mu kibuno iza nk'umurizo barawuciye none ngo wacitse ahubwo wasubiyeyo watubwira ukuntu wari uforomye wenda cyari ikinyama kirekire kigera mu ntege kireduka kigera hasi kigera mu ntege ya cyasubijweyo n'iki ni imana kubera ko nta muganga wagisubijeyo na miti na nkwe ngo gisubireyo ni imana kuko cyari igihano cyari cyaje nk'igihano kubera ukuntu nitwaraga nabi mu itorero ukuntu nakoraga umurimo w'imana habivanga uyu munsi nkakizwa nkagaraga ko ndi umukristo nataha nkasubira muri za ngeso n'ubundi kandi nitwaga ko nakijijwe rero cyaje nk'igihano zari ingaruka zo kuryamana n'abagabo benshi none ntabwo ari ingaruka kubera ko iyo biza kuba ari ingaruka wenda nari kuba naryamanye n'abagabo wenda bakabikora inyuma muri anisi rero ntabwo ari iyo mpamvu ahubwo ni nk'igihano kwa ni igihano ya sinzi uburyo cyakizemo hanyuma reka tugaruke wenda ku buryo wavuye muri ako kazi katuma gukura uburaya nabwo ndetse ukagera aho kanabuva mu Burundi ni iki cyabiguteye icyabineye se ni ukurwara nararwaye ndwaramara kubera kunywa ibiyobyabwenge uko nagendaga mbinywa byagendaga binyangiza rero ayo mara niyo navuga ko yari intandaro yo gutangira gukizwa kwanjye hanyuma ujya gutangira kuririmba ni ibintu byagutunguye cyangwa se ni ibintu wari waraplaninze bitewe wenda n'ubuzima wabaga mu cyo gihe kuririmba ni impano navukanye uri kumva ko n'ubundi natangiye no kuririmba nyiri mutoya ntabwo rero byantunguye ahubwo ni ibintu n'ubundi kuko no mu makuru bajya bama mu rugo barambwira kera ukiri umwana wararirimbaga tukumva ubonye nk'ikintu tukumva uragihimbye ibintu nk'ibyo hanyuma nyemerera wenda ngaruke ku muryango kubikwerekeyeho private life yawe ubusanzwe urubatse ufite umugabo yego mfite umugabo oya n'abana turagira muracyara ba Jeanne Marie ubwo ntimurabyara
tukabita abajeni mariera abajeni mariye bari abantu bamanyaga gato umanyi igihe cy'imyaka ingahe imyaka itanu imyaka itanu utarabona kandi yego bipfira hehe byaba ari ingaruka nanone zikina ntabwo ari ingaruka ntabwo ari ingaruka ari umugabo wanjye arabyara nanjye ndabyara ntabwo ari ingaruka twavuga ko ari ubushake bwanyu oya ni ubushake bw'imana tu taramuduha of course nyine na ndabizi ko mbyara nawe arabizi ko abyara tuba dutegereje imana kimuduha nuko mutifuza guhita mubyara aka kanya cyangwa se wenda hari uburyo oya nta kuntu tutabyifuza kame mu muntu wese iyo yimariye iyo umuntu akoze ubukwe akabana n'uwakunda aba afite inzozi zo kuba yabyara akabona umwana ubaturutseho rero nta kuntu tutabyifuza none ikibazo kiri hehe niba mubifuza ariko turacyagikurikirana ikibazo gihari turi kugikurikirana hari icyo mwaba mubizi hose ya turakizi ni ibanga ariko ndabizi kabyara narabizi ko mbyara ibyo ntibihagije hanyuma reka tugaruke ku njyana ya hip hop wenda tubisanisha n'ubu uracyaririmba uyu muhanzi kuki utakiririmba hip hop wenda mbere wari uri sekire uri muri gospel kuki utakomeje kuririmba hip hop muri gospel impamvu nakomeje hip hop ni uko hari uko narinzwe sibyo bari banzi nka Lori w'umuraperikazi ubwo uri kumva rero niba mpindutse iyo nkunguma muri hip hop n'ubundi bari kuvuga ati nahavuye ntanahagiye burya kurema ubuhamya bushya ni ikintu kiba kitoroshye abantu bakonta ku kantu kose akari ko kose ukoze mu gihe ukijijwe rero impamvu no kuri ba hip hop ubu nabikorana nabishobora ariko ndagira ngo dore ahindurirwe izina ko ya wari aburahamu abe aburahamu akaba ari nayo mpamvu yatumye reka sekira ukaza nkaza muri gospel hanyuma ubu ndagira ngo wenda umbwireho gakeya ku bahanzi ukunda bo muri sekira niba bahari nkunda kugeza ubu nkunda mayikonesi yibaze mayikonesi kari benshi ni benshi ntacyo mpamo batatu cyangwa batanu bo nkunda Knowless nkunda G Bruce the teacher nkunda na Ganza muri gospel batatu kumwe batatu mayikonesi batatu iyo testa ko numva ingoye batatu gusa bo nkunda korari yitwa Injili Bola ya akunda Bosco Nshuti yego akunda na Prosper Homezi Prosper Homezi hanyuma reka tugaruke wenda kuri ibi ngibi kuri ubu ngubu ntabwo ujya wicara ukavuga uti ariko muri sekira hariyo amafaranga wowe niyo tunasubirayo ntabwo nkibitekereza kuko no muri gospel arimo kandi ayabona ubwo rero aho ntabitekereza ni mu gihe naba nayabuze ntayabona ariko ndayabona imana icira inzira nkayabona so rero ntabwo ntekereza muri gospel ntabwo ntekereza muri sekira cyane.